hari n'ibindi byinshi nagiye mbona yatambutse kandi bituma ari amahoro. Numvaga aba ari amahoro kandi uko namusanze niko namubonye, ahubwo ikintu gitangaje nuko noneho birushije uko namutekerezaga. Yewe mba numva njye ndashaka kumubaza okay, hari ibintu tuba dukwiye kurenga. Ubundi bwo numvaga ndibuze meze gutya kugira ngo ntaza gukoma rutendera kukuntu namusanze, ikintu cyose namubaza ndabona nta kibazo. Nanjye mbona aha kuri mikoro ndigengeseye cyane. Ngo umbwije ukuri. Komenti bakwandikaho n'iminyamakuru byose byo kwisi n'inkuru bagukoraho, nibura ujya ureba cyangwa nta muntu ujya ukagusunikira, cyangwa impamvu nitwe duhahamuka kuko tubireba, wowe uhita uvuga uti oya sinshaka kurebaho, koko byanyabyo urabireba none ukaba usa gutya, uba wabirebye. Nanjye numvireho. Urakoze cyane Mama Charlene. Ikindi shaka kukubwira Mama Charlene, mbibwire n'umuntu wese unkurikiye. Umuntu utarabwiye Pastor Mutesi yaratinze, kuko ubwo nimba twaratinze kumubwira, nimba ari amakosa yakoze yamaze kuyakora, kuko n'imyaka yo kubwirwa yarayirenze. Dusangire bambwiye ngo tukubwire ko tugukunda, turagukunda, ariko bampaye n'ubutumwa muri iyi envelope ngo nyigushyikirize. Mu bitonyanga by'imvura y'amacumu, imvura y'amacumu wabihinduyemo imvura y'umugisha. Ndi mu rubanza ingingo zose zimpama zikanantaba, amacumu, abandi ubuhiri, abandi umuhoro, abandi inkota, napfe nabambwe aragatsindwa ipu ibiki, abo bose baje biruka ngo apfagire gute. Dutangiye tubasuhuza kandi tubifuriza amahoro y'Imana aho muherereye hose ku isi. Imana ikomeze kubagirira neza mu byo mukora byose, waba uri muri ofisi, waba uri mu kazi bisanzwe, cyangwa se waba utwaye imodoka cyangwa moto, aho uri hose ngusabiye ku Mana kugira ngo Imana ikomeze guhira imirimo y'amaboko yawe. Nk'uko mubibona rero uyu munsi kuri kamera zacu murahabona nande. Reka dutangire tubakira. Reka ariko noneho uyu munsi mpere kuri Mama Charlene, hanyuma uko bigaragara uko ariko kose turi kwa Mama Charlene TV ndetse na Dusangire TV nk'uko bigaragara ku mupira. Bivuze ngo rero undi mubona n'umushyitsi, ariko kandi nanone tubivuze gutyo ariko turiwe mu rugo twamusuye, ariko byose muraza kugenda mubimenya ndetse munabisobanukirwa impamvu y'iki kiganiro. Mama Charlene turakwakiriye. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Hanyuma ndagira ngo nyakirire uwo mubyeyi muri kumwe. Mubyeyi muraho, amahoro kandi twongere dusuhuzanye. Amahoro. Turakwakiriye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turakwakiriye kuri Mama Charlene TV kandi turakwakiriye no kuri Dusangire TV. Umva sha byose, ubwo se ntubibona twebwe dusangira byose. Umva reka nkubwire, dusangire iri ni ijambo uyu muntu wagira ngo yaravuye mu masengesho y'iminsi nk'itatu Imana irarimo. Aha ni isahani. Ni ugusangira ibintu byose. Kandi wese ntubibona
ni ugusangira ibintu byose, dusangire ibyishimo. Nukora anniversaire kuko uriho sindakari, ahubwo nze ngufashe kwishima. Hanyuma ariko nunapfa cyangwa ugapfusha nabwo nze dufatanye mu byago byose, dusangire ibiryo, dusangire imibabaro, dusangire. Ubwo rero turakwakire kuri Dusangire no kuri Mama Charlene TV. Imana iguha umugisha. Murakoze cyane. Yego, urakoze. Ariko mbere ko dutangira ikiganiro, mwese muri abana b'Imana, muri abakozi b'Imana, muri abatumishi, reka n'ubundi ubanza usenga Imana tuze twinjira mu kiganiro cyacu. Turasenga, hanyuma tugiye gusenga. Ni ukuri kandi tugiye gusenga bitari iby'imihango ndetse nta nubwo ari iby'umugenzo, kuko ibi tugiye gukora cyangwa iki kiganiro njya mbwira abantu ngo ni ukuvuga iby'Imana yakavuze ihibereye, hanyuma kugira ibaye ihibereye, hanyuma idufashe twebwe njyewe na Mutesi muri uyu mwanya, kandi izafashe n'abadukurikiranye, ibe mu ruhande rwacu. Mwami wacu, turagushimye kubw'uyu munsi, uyu munsi wateguye tutarabaho, uyu munsi w'umugisha rwose, kuko ni umunsi w'ibyiza. Waduhaye kureba izuba, kandi waduhaye kongera kubaho kugira ngo tubeho, kandi nitumara no kubaho tubereho n'abandi. Niyo mpamvu nkwinginze kugira ngo bane natwe muri uyu mwanya, ntihagire ikibi kiva mu kanwa kacu, kandi ibiduturukaho byose bize kubaka, ntihagire igisenya, kugira ngo uyu munsi nawo uzawandike, kugira ngo iki kiganiro mu bintu uzandika twakoreye hano mu isi mu gihe cyacu n'uzawandike. Uduha amagambo meza kuko ni wowe uyagira, uduha ibyiza twembi, kugira ngo umwami abantu bose bazadukurikira bazaguke kandi bunguke. Urakoze rero, udufashe twese mu ruhande rwacu, icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu, amen. Amen. Hanyuma umuntu udukurikiye wese anyarukire kuri Giraneza TV, arasangaho ibiganiro bya Pastor Mutesi, ndetse asige akoze subscribe, ariko ntibagirwe no kuyikora kuri Mama Charlene TV ndetse no kuri Dusangire TV. Mpera mikoro Pastor Mutesi. Pastor, umeze neza? Amahoro, ndashima Imana. Watangira usuhuza abantu badukurikiye. Ndabasuhuje mwese abamurikiye kuri Mama Charlene TV na Dusangire TV. Mwese amahoro y'Imana abane natwe twese. Yego, ndabagumbiriye. Urabagumbiriye. Imana iguha umugisha. Hanyuma tunagushimire ko aha twicaye ni wawe, wakoze kuduha karibu. Imana iguha umugisha. Namwe mwakoze kuza. Yego. Hanyuma ndagira ngo usubize mikoro Mama Charlene, abanza tubwire impamvu y'urugendo, kugira ngo tuze noneho twanzika ko mu Kinyarwanda bavuga. Impamvu y'urugendo rwacu, twaje hano, twaje kugusura, ariko mu kuza kudusura urabona hari Dusangire, hakaba na Dusangire TV. Bishatse kuvuga ngo ni umuryango w'abantu baba muri Amerika, umuryango w'umugore n'umugabo bakoze, navuga ngo ni uyu muryango nyine wa Dusangire, ufite ibikorwa ukora by'urukundo. Hanyuma rero kubera ko ari n'abafana bawe cyangwa se ari n'abakunzi bawe bagukurikira, bateguye kugusura muri ibi bihe wanyuzemo cyangwa unarimo, tutiriwe dusubiramo. Narinje muri urwo rwego mbahagarariye, cyangwa nje mu izina rya Dusangire kugira ngo tugusure, hanyuma ariko tunakubwire ko tugukunda. Hanyuma muri uyu muryango wa Dusangire, ngewe umurimo nkoramo n'uwivugabutumwa. Iyo tugiye gusura umuntu urwaye, cyangwa iyo tugiye kureba abandi bantu mu buryo butandukanye, mvuga n'ijambo ry'Imana, ariko ntabwo tuvuga ijambo ry'Imana ryonyine, tunafasha abantu mu buryo butandukanye. Ni muri urwo rwego rero twaje hano, ndi kubibwira n'abadukurikiranye. Ubundi twebwe cyangwa wenda nanjye, ahantu umuntu uri mu makuba, umuntu uri mu ntambara, umuntu uri mu bihe bitamworoheye, cyane ko twagiye tunyura mu bintu bitandukanye,
uwo muntu iyo abonye abantu bamuba hafi bimutera kuraje bikamutera no kwitekerezaho iyo bibaye ngombwa. Hanyuma ikindi ni uko tunigisha n'igikorwa cy'urukundo, dusangire urukundo, twigisha abantu gukundana. Kandi burya umuntu najya gukunda ntagakunda abakunzwe bonyine, kuko abafite ababakunda ntacyo biba byenda kumara, ahubwo wa muntu wanzwe cyangwa utitaweho burya biba ari byiza, kuko n'ubuzima twese twagiye tunyuramo. Ni urwo rwego rero twaje kwa Pastor Mutesi. urakoze cyane, Imana iguha umugisha. Dusangire TV mutekereza gusura Pastor Mutesi, wihangane wenda sindi bukubaze byinshi, ariko wenda mwabitekereje mute kugira ngo bize cyane? Byatewe nuko wenda ari umukozi w'Imana mugenzi wawe, cyangwa se muhuriye kuri iyi mihanda? Nyirizina n'iki cyabiteye kugira ngo mutekereze kuza kumusura? Uko biri kose uwantumye afite icyo yatekereje, kandi ajya kuntuma nuko nanjye yangiriye icyizere kumusura nk'umukozi w'Imana mugenzi wanjye. Naraje nta nubwo mwabimenye uko naje. Waraje mbese? Ntabwo ari ubwa mbere none? Ntabwo ari ubwa mbere, naramusuye nyine nk'umukozi w'Imana, erega nk'umuntu, kandi erega nk'umunyarwanda duhuje n'ubwenegihugu. Ko nabwiye abantu ngo nimba tudahuje nasiyonalite y'igihugu runaka, duhuje nuko turi abantu. Kuko burya nigeze ndeba umurongo w'inshishi, cyangwa intozi nkiri umwana, nkajya ntwitegereza. Hari ukuntu twahuraga ukabona turimo turasuhuzanya, hazagira undi muntu ubireba. Njya mbona abantu benshi bakunda kumenyanira mu byo barimo, ariko natwe noneho kuko turi abantu, ikiremwa muntu, byonyine tugomba gukundana kuko turi abantu. Uyu munsi rero ntago naje kuvuga, naje mu rwego rw'uko ari umuvugabutumwa mugenzi wanjye, naje mu rwego rwa dusangire, kandi twaje mu rwego rwo kumufata mu maboko, tumubwira ngo komera, kuko kubera ibyago yagize, nubwo ntifuza kubisubiramo cyane, ibi bintu ni ibintu bihita byumvikana, kuko ni ibintu bihari binagaragara. Twaje kumusura ku bw'ibyago yagize, akabura umukunzi we. Ubwo rero urumva ko byari ngombwa ko tumusura. Mpera mikoro Pastor Mutesi, ngire twiganirire nawe. Pastor, kubona Mama Sharirene, kubona Dusangire TV bicaye hano baje kugusura, kuri wowe bikwigisha iki, bikubwira iki? Arakoze cyane. Nshobora kuguha igisubizo wenda utari witeguye. Mu bikorwa bya Pastor Mutesi, urabizi ko arigira neza. Yego. Noneho gira neza, hari ukuntu ajyaga gusura abantu bagize ibyago, abababaye, cyangwa se bitewe n'ubushobozi Imana yaduhaye. Umva ari ibintu bisanzwe ndi gukora, nkabona n'umuntu yabigize ibintu binini, nkabona ubundi ararize, nkabona nampamagaye, nkaba se nakoze ko ari bisanzwe, uyu muntu uko mbona yabigize ibintu binini. Ariko buriya rimwe na rimwe ibintu ukora, iyo utarabikorerwa, hari igihe utamenya uburemere bwabyo. So kubabona hano rero icyo binyigishije, bibashije kunyumvisha uburemere bw'imirimo ikorerwa muri Gira Neza. Yego. Nta gikorwa na kimwe cy'urukundo giciriritse cyangwa kitaremereye mu mutima w'ugikorewe. Kandi ikindi buriya, mu byago uzabona inshuti, ariko mu byishimo n'abafana bashobora kwitumira. Nababwiye ko isi idakunda umuntu ubabaye. Ko kantu ko gakomeye. Umuntu uganya, umuntu ubabaye, umuntu uhorana ibibazo, umuntu uhorana ibyago, umuntu uhorana utubazo tudashira. Umuntu ntabwo isi mushaka ya none turimo. Ni ukuvuga ngo rero nubona ibyago, ugize ibyago, ukabona hari abantu bari bugufi bwawe, ni ibintu bidasanzwe ko mu byishimo abantu baranitumira. Ariko mu byago umuntu uza kukureba
n'ugufite ku mutima. Icyo binyigisha rero biranyigisha gukomeza gukora neza. Yego. Kandi birampa uburyohe bw'ineza, biranyumvisha agaciro k'ineza no kugirirwa neza no kwegerwa no guhumurizwa. Ndimo ndabona uburemere bwabyo. Yego. Birashoboka ko umunsi wenda nzongera kugira imbaraga ngahaguruka hasubira muri bya bikorwa byanjye, nshobora kuzaba atari jye wahashize, kuko nzaba nzi uburemere bw'ibintu ndimo. Uyu munsi ndi kubasha kugenda ngumva neza. Ndumva naba ngusubije. Yego, uragerageje. Muri ibi bihe nta bantu watekerezaga yuko bagombaga kuba aba mbere mu kukugeraho, ariko ukaba uri kubona ahubwo ibitandukanye n'ibyo watekerezaga? Urakoze cyane. Uwo ntago ari Mutesi. Ntabwo njya ntekereza gutyo. Nababwiye ko ubuzima bw'umuntu ni igitabo kinini cyane, kigizwe n'ibyiza n'ibibi, kigizwe n'ibyago n'amakuba n'umunezero. Umuntu agizwe n'ibice bibiri. Burya mu buzima bw'umuntu habamo ibice bibiri. Iyo umuntu atababaye aba yishimye, iyo umuntu adafite intambara aba afite amahoro, iyo umuntu iyo umuntu atarwaye aba ari muzima. Ni ukuvuga rero ngo ibyo ni ibice bibiri bigize ubuzima bwacu, kandi ubuzima bwacu bugira uburyohe ari uko burimo iyo mvange. Iyo mvange itarimo, ubuzima bwabiha. Yego. Kimwe mu bintu bituma ubuzima bwo turyohera ni ibyo bintu bigenda byivangavanga. Ejo amakuba, ejo amahoro, umunezero, amarira, utwo tuntu twose iyo twivangavanze nitwo dutuma turyoherwa n'ubuzima, tukanaryoherwa n'urukundo rw'Imana. So rero ndi umuntu wamaze kurenga icyo kibazo mbajije. Nta na rimwe njya ntekereza ngo runaka yakabaye yaraje kundeba none ntiyaje. Oya. Ubuzima ni igitabo kinini. Mama Charlene ashobora kutaza kuri paje ya mbere, akazaza ku ya 18. Ashobora kutaza kuri ya 18, akazaza ku ya 78. Nta na rimwe njya ndeba ko umuntu atangezeho, kuko nataza mu byago azaza no mu byiza. Yego. Nta mutima mubi ushobora kuntera ngo mvuge ngo kuki runaka narize simubona mpoza kandi igihe naramuhojeje. Oya. Kuki narize simbone runaka kandi nari muzi nk'umuntu uri hafi yanjye. Oya. Rimwe na rimwe dukondana abantu ngo ntibaje kutureba, nyamara ugasanga we afite ibibazo bikubye ibyawe inshuro 1000. Wenda Mutesi kuko ari umusitari, ibibazo bye biri ku karubanda, ibyanjye biba ku karubanda. Ariye barabimenya, aburaye barabimenya, asetse barabimenya, arize barabimenya, yinjiye hariya barabimenya, hasohotse barabimenya. Kubera iki? Ubwo n'ubuzima bw'umuntu wagiye ku karubanda kandi akanabyakira, akaba na fiyeri yabyo, nta nubwo mbyicuza, kuko birimo ibyiza nubwo harimo n'ibibi. Uyu munsi wa none noneho hari wa muntu ndi gukondana ko atangezeho. We afite ibyago bikubye ibya Mutesi inshuro 1000, ariko kuko atazwi nta wabishyize hanze. Uwo muntu rero kuko wenda atanabimbwiye, Mama Charlene, kuba umuntu atakubwiye ko adafite ibibazo ntabwo bisobanuye ko adafite ibibazo, ntabwo bisobanuye ko atabifite. Ni ukuvuga ngo rero jyewe nkubonye ntakubonye, kuri jye ni ibisanzwe, kuko nzi neza ko umuntu ashobora kutangeraho atanyanze, nawe atiyanze, ahubwo ari igihe arimo. Naho kuba natekereza ngo runaka yakaba yaraje ntabe yaraje, icyo kintu sinjya nkigira, kuko ubuzima none se ubu ntago nakoze impanuka. Utaraje nakoze impanuka se ntiyaje napfushije? Hirya yaho utaraje napfushije azaza nashyingiye. Urumva? Ibintu nk'ibyo ngibyo ubuzima nuko. Rero nigeze no kubikomoza mvuga ngo ntitugatakaza abantu ngo nuko umuntu ataje mu kintu cyawe kimwe. Naramutumiye ntiyaza, narabyaye ntiyaza, nararwaye ntiyaza, narapfushe ntiyantabara, nagize amakuba ntiyahagera, baramfunze ntiyangeraho, ndi mu bitaro ntiyangemuriye. Kankubwire, niba uzi ko ukiri ku isi ugikomeje kubaho, umenye ko igitabo cy'ubuzima bwawe kigizwe na paje nyinshi. Utaje ku ya 5 azaza no ku ya 80, ariko ntugire uwo ukondana na rimwe na gake. Icyo nicyo gisubizo numva nago. Urakoze cyane. Mpera mikoro Mama Charlene, ndumva
bitandukanye koko nk'ibyo natekerezaga nk'uko wabimbwiye. Mama Sharirene, ujya kuza kwa Pastor Mutesi uko wumva uri bumusange niko umusanze? Cyprien, reka nkubwire, kuvuga ngo wenda ngo uko numvaga ndi bumusange ari amahoro. None se ntakubwiye ko ubuzima ari amapaje? Ntabwo iyi paje agezeho ariyo ya mbere, ngira ngo amaze kurenga amapaje twe tutabara. Hari ayo twamenye, hari n'ayo tutamenye, kandi ngenda mbona ibintu tumenya twe ni utuntu tworoshye, ariko ibyo tutamenya nibyo bikomeye. Rero kumbwira ngo wenda uko nari mwiteze ko ari amahoro, kuko hari n'ibindi byinshi nagiye mbona yatambutse kandi bituma ari amahoro. Numvaga aba ari amahoro, kandi uko namusanze niko namubonye. Ahubwo ikintu gitangaje ni uko noneho birushijeho uko namutekerezaga, kuko urabona nicyo nyine nanjye nari ndi kukubaza. Urabona bikabije, akabije kuba umuntu utaye wagira ngo nta cyabaye, amaze iminsi yaratembereye ahantu yirira ubuzima, arasa neza, kuko mu maso hari ukuntu umuntu agenda yahura n'ibibazo akagenda wenda ntazane iminkanyari myinshi, ariko akaba yazinga nk'uruhande rumwe, no mu maso wamureba ukabona afite ipfunwe. Yego, ariko uramureba mbese ukabona ni nk'umuntu wari umaze iminsi ahantu ku mazi, ari kurya isi, ari kurya ubuzima. Rero ni nacyo nkundira Imana, uko namwiteze rwose ngiye mbona byarushijeho asa neza, kandi urabona ko mu maso ye nta bwoba burimo, nta mubabaro urimo. Mbese uze no kumumbariza akabazo cyangwa uze kumpa umwanya. Oya, kamubaze ndawuguhaye. Kamumbarize rwose. Yewe mba numva ngende shaka kumubaza. Okay, hari ibintu tuba dukwiye kurenga. Ubundi bwo numvaga ndi buze meze gutya kugira ngo ntaza gukoma rutendera kukuntu namusanze. Ikintu cyose namubaza ndabona nta kibazo. Nanjye mbona ha kuri mikoro ndigengeseye cyane. Ngo umbwije ukuri. Komenti bakwandikaho n'iminyamakuru byose byo kwisi n'inkuru bagukoraho, nibura ujya ureba cyangwa nta muntu ujya ukagusunikira, cyangwa impamvu nitwe duhahamuka kuko tubireba, wowe uhita uvuga uti oya sinshaka kurebaho, koko byanyabyo urabireba none ukaba usa gutya, uba wabirebye. Nanjye numvireho. Urakoze cyane Mama Sharirene. Hariho ibintu mpa umwanya, hari n'ibyo ntaho umwanya. Buriya ijambo ry'Imana riravuga ngo hari ugutungurwa utunguwe n'uwaje aguteye. Burya biba bihabanye n'uwaguteye yarabanje kuguteguza. Kabiri, rikongera kuvuga ngo utega umutego ikiguruka kiwureba aba yiruhiriza ubusa. Icya gatatu nakubwira, nasomye ijambo muri Zaburi rivuga ngo si umwanzi wantutse, ngo mba narabashije kumwihisha. Ngo nta nubwo aho agaragaza ko atari umwanzi wabikoze, ngo yari no kwihangana iyo bikorwa n'umwanzi. Ngo ariko ngo ni wowe uwo duhwanye twagendanaga twagira gute. Buriya igikomere cyica umuntu ni nka Mama Sharirene, niwe watuma nkomereka. Umuntu akoze ibyo uzi ko n'ubundi ari byo akwiriye kuba ari gukora, wakwicwa n'iki? None se ubu njye ku maronji nyabwire ngo ni mumpe indimu? None se ubu njye muri busheri mvuge ngo mumpe ibinini? None se ubu njye muri farumasi mvuge ngo mumpe inyama? No, igiti cyose uzi neza ko ari icy'amahwa kigomba kwera amahwa, ukaba ubizi ko rirakujomba, ntiwumve ko hari ikindi, kuko ni amahwa, urabizi ko ari amahwa. Igiti cy'imyembe ukijyaho uzi ko ugiye kurya umwembe. None se ubwo nkubaze, wowe ugeze ku giti cy'umwembe usanze harimo waboze, ngo ubwo se ngo wabibonye ko umwembe waboze? Yes, nabibonye, habaho imyembe mizima n'iboze, ndakuramo imizima. Urumva neza? Ikindi nshaka kukubwira Mama Sharirene,
mbikubwire mbibwire n'umuntu wese unkurikiye nta peti ry'iritoragurano ribaho. soja numva uri generali urumva wo mu mwuka sibyo yego nta hirya hejuru ye hari n'andi mapeti nta peti ry'iritoragurano ribaho. Imana nikubwira ngo nzogeza izina ryawe, Imana ikakubwira ngo nzaguha izina rikomeye, ntabwo uzagenda ngo bitoragure hariya muri jardin. No, ni ibintu byanga bikunda uzagira ku ikosi. Rero ku ikosi ntirireba ngo uvuka kwa runaka, ntireba ngo uri umunyacyubahiro. Ubu se umwana wa His Excellence ntabwo yagiye ku ikosi nk'abandi? None se aho baryamaga si ho yaryaga? Ibyo baryaga si byo yaryaga? Ntabwo se yaturukaga kukomeye? Ariko kubera ipeti yagombaga gukorera, yaragiye abaha abandi bararyama nk'uko baryama, babatizinga bamutizinga nk'uko bari gutizinga abandi. Nta kivuga ngo uriya n'umwana wa runaka. No, ni umwana wa runaka ariko hari ipeti ari gukorera. Rero nta peti ry'iritoragurano ribaho, kandi buri wese arwana intambara zihuye n'iby'Imana izamukoresha. Buri wese agira intambara ziri ku rwego rwe. So rero nta kidasanzwe kiri kuba cyakabaye kitari kuba, kuko biriya biri gutegura Mutesi w'ahazaza. So komenti Mama Sharire, ubu umuntu aje akareba inka akayita ingurube, koko se baye ingurube? Nose niba bizi ko ari inka, ni ikihe kibazo ifite? Ko izi neza ko ari inka. Ubundi igihe cyose uzi kubitsa ukuri, ntuzigere uterwa ubwoba n'ikinyoma. Igihe cyose uzi ko umutima wawe uri mukuri, ntuzigere uterwa ubwoba n'ikinyoma. Kandi iyo umuntu azi yajya, abatahazi bibwira ko yayobye. Nta kintu kibabaje nko kwibeshya ku muntu uzi yajya. Wowe utahazi yayobye, n'ukuri yayobye reka we yajya arahazi. Wowe rero utahazi ni wowe ufite urusaku ko yayobye. So rero kuvuga ngo ni twebwe duhahamuka, icyo nacyo nacyumva, kuko koko pe abantu barahamuka cyane, ariko ushobora guhamuka uri kubikorerwa we nta hamuka afite, kubera ko ari ku rwego rwabyo. Noneho uri munsi ye bakabireba bakavuga ati reka kazi, we rero akajya abona ari ibyoroshye kuko ari ku rwego rwabyo, ari ku ntambara ziri ku rwego rwe. Noneho kuko utaragera kuri urwo rwego rw'iryo buye, ukavuga uti gerera bari nkubise nahita mva. Ariko numara kuhagera uzajya urireba ubone ko hari nk'akababa. Ikindi nababwira, rega umuririmbyi yigeze kuririmba ngo iyo ibigeragezo bije ahita abibona, ngo byose bikabanza guca ku munzani we, ibyo ashimye ko mbona bikangeraho, kandi muri byose akangisha kumushimira. Imana ni umubyeyi utari umugome, ikintu cyose kiraza ikabanza ikacyambura ibiro, kikakugeraho abantu babona ari ikibuye, kandi wowe kumva ari akababa kagukoze, kubera ko Imana iba yabyambuye ibiro. Imana irabitangira. Ikintu gifite uburemere bwa toni ikakifata ikacyoroshya ikakigira nk'ibaba, kikakugeraho ari akababa, kuko kigusanga mu Mana. Buri ikigeragezo kibi ni icyagusanga utari mu Mana, ariko ikintu cyose kizagusanga mu Mana uri ku mugongo w'Imana, biraza nyine bigahangana no guhetse, bikajya kukugeraho byataye uburemere. Murakoze cyane. Iyo uri kuganira n'ibyamamare nawe uricara ugatega amatwi. Mama Sharire ukunda kubivuga, ntabwo ari njye pastor uvuga ngo ni icyamamare, kandi uko mbyumvishe ukuntu mapeti yanyu akurikirana, mwese muri ibyamamare. Mama Sharire uranyuzwe? Arakaze ariko ni generali. Ndanyuzwe. Yego. Hanyuma wenda ntago turi butinde cyane, ndagira ngo duse nk'abagana ku musozo, ariko mbere yuko dusoza, niba hari ikindi kintu wabwira Pastor Mutesi. Okay, ndumva reka nkubwire, nkubwije ukuri Pastor Mutesi gufata umuntu ufite imyaka nk'iye ngo nje kumubwira, nkubwije ukuri ni nk'uwaza kumbwira. Kubera tujye tuvugisha ukuri, umuntu utarambwiye yarakererewe, sibyo? Wenda kanihereho nubwo atari njye.
umuntu utarabwiye Pastor Mutesi yaratinze, kuko ubwo nimba twaratinze kumubwira, nimba ari amakosa yakoze yamaze kuyakora, kuko n'imyaka yo kubwirwa yarayirenze, kuko igiti kigororwa kikiri gito. Twagombaga kumubwira agishaka, hanyuma tukakurikizaho kumubwira agitandukana n'umugabo, tukamubwira ukuntu azatunga abana wenyine, tukamubwira ukuntu azakomeza gusenga, hanyuma na ya myaka yatambutse tukamubwira. Ntabwo iki gihe agezemo ari icyo kugirwa inama, si ukubeshya, kubera yuko aramutse akoze n'amakosa, nkubwije ukuri, ntabwo yayakoreshwa no kutamenya, kuko ibintu azi iyo iyi Mana uyigeze imbere, ushobora kumarana n'Imana icyumweru iki kimwe, ukaba wayimenyeraho ibintu bizakubeshaho mu gihe cyo kugira gute, mu gihe uzaba waranapfuye. Bishaka kuvuga ngo uyu mwanya sinje gukomeza Pastor Mutesi gusa, ahubwo ninje kumubwira yuko tumukunda, hari abantu bakimukunda, ariko kuba namugira inama wenda nkamubwira ngo witware gutya, naba narakererewe, kubera ko naba naratinze. Hari umuntu nigeze mbwira, yambwiye utunarambwira, namwe rero waratinze. Ibi bintu mbwiye ugombaga kubimbwira nkitangira kwibana n'abana 5, kuko ntarinzi uko bibana. Ukambwira uti rero ufite abana 5 uzabigenze gutya, ariko wowe uhengereye abana banjye bansumba n'ubwanwa bwaje, barenda kugera muri kaminuza, urambaza iki? Nta kintu wabuje kumbwira. Kubera iki? Aho utabaye hari undi wahabaye arambwira. Uwo ninde? Ni Imana. Bishatse kuvuga ngo ahubwo uyu mwanya ngiye hari abo nshaka kwibwirira, ahubwo uyu mwanya nababwiye ko muri dusangire ndi n'umuvugabutumwa, ndashaka gukora ivugabutumwa ritoya. Ngiyewe fata umwanzuro wo kuza gusura Mutesi, nababwiye ngo wantumye yarazi ko nzamutumikira, mfite uburyo najemo, ariko nkumva hari ibintu mbashaka kubwira isi no kwigisha bamwe mu badukurikiranye. Ndashaka kubwira abantu, twese turabizi ntabwo ari ibintu by'ibanga, iyi ntambara Pastor Mutesi yanyuzemo. Ejo bundi nabwiye abantu ngo ibigega by'amarira ntago byakamye, kandi mbabwira ko intebe y'umunezero nta kibuno na kimwe kitakicaraho, naho cyaba gipima 2.5, kandi mbabwira ko ziteze kubura abantu bazicaraho, intebe z'ibyishimo n'intebe z'umubabaro. Kandi ikindi, nta muntu n'umwe ku isi ukora urutonde rw'abagomba kubabara cyangwa n'abagomba kwishima. Hoya, ahubwo iminsi n'ibihe bijya bigena, kandi bikagena bigutunguye wowe utabimenye. Ahubwo ndashaka kubwira abantu nonaha ngo abantu bashobora kuba beza ku bwacu. Abo tubona ngo ni babi bashobora kuba beza ku bwacu. Abantu barwaye bashobora gukira ku bwacu. Abantu bafite ibibazo bashobora kubivamo ku bwacu. Hari umuco mubi kandi waturutse ikuzimu. Merutse kubwira abantu ngo abantu bari kunywa indarane zengewe ikuzimu. Umuntu arambaza ngo ikuzimu barenga. Ikuzimu barenga nubwo badakoresha ibitoki nk'ibyinaha ku isi, ariko barenga. Kandi kizakubwira ko benzi ni ukubona abasinzi. Yego, iyo umuntu yasinze umwuka wera afite ukuntu yifata, ariko burya ni kuzimu barenga. Iyo basinze indarane zaho barabibona, hari ukuntu bifata. Ntago dukwiriye muri ubu buzima gufata umuntu wahuye n'ibibazo cyangwa n'ibyago ngo tumugaraguza agati tumukoreshe ibyo dushaka. Nk'ubu Pastor Mutesi, nkubwije ukuri, Pastor Mutesi ntaransura, nanjye namusuye yagize ibyago. Muri make ntago ari ukuvuga ngo hagati yacu hari indi communication irengeje ihari, ariko nababwiye ngo dufite ikintu dupfana ko turi abantu. Buri isano dufitanye mwa bantu mwe, baba ari Abarundi, baba ari Abanyarwanda, abantu bo muri Kongo, abazungu, dufite isano imwe yuko turi abana b'Imana. Imana yaturemye, kandi iyi sano ni isano ikomeye. Noneho ikindi gikurikiraho, twebwe twavutse ubwa kabiri, turi abana b'Imana. Nukuri hari ikintu numva cyacika.
ndumva ashaka ko ikintu kitari urukundo, ikintu cy'urwango, ikintu cyo gufata umuntu wahuye n'ibibazo tukamuhuriraho, ikintu cyo gufata umuntu Satani yifitiye target. Undi Satani ajya agira target akavuga ati uyu muntu nimukubitira aha ntabwo azongera kugaruka kuri YouTube, agenda apfane n'ibyo avuga bihembura abantu. Iryo banga ntiturimenye, hanyuma natwe shitani yaba yamwishe tugakora iki? Tukamufasha kumuhorahoza kugira ngo apfe. Ibi bintu rero tuba turimo gukora nabigiye mbivuga mu magambo babwira ibi bintu tugomba gukundana. Uwacu nagira ibyago, nagira ibibazo, tumusange tumusure, kuko Imana igiye iduha ikizami ikatubwira ngo tubwire itangiriro ry'uriya muntu, ntago twarimenye. Hanyuma inatubwiye ngo tubwire iherezo rye, ntago twarimenye. Inatubwiye ngo mo hagati bizagenda gute, ntago twabimenye. Kuba rero ibyo bintu tutabimenya biba bizwi n'umutima w'Imana. N'undi munsi mbisabira ikintu nk'abakozi b'Imana, mwene data nagira ibyago tujye tumuba hafi. Ibindi ntago sinzi ahandi tubikura. Tujye tuba hafi y'abababaye, tujye tuba hafi y'abagowe kandi tutarobanuye. Nashaka bari umusinzi mudahurira mu kabari, nashaka bari umusiramu mudahurira mu musigiti, nashaka abari umugatolika wowe uri umupeni, nashaka bari umudivantiste, nashaka bari umuyehova. Nubona umuntu yagize ibyago, uwo musengana n'udakijijwe, ujye umuba hafi, kuko iyo niyo mbuto, iyo niyo message Yesu yadusigiye, niyo gukundana, kandi yadusigiye urukundo rutagira umupaka. Ubwo rero ikintu ndi bubwire Mutesi we message yumvikanye nonaha, Mutesi ndashaka kukubwira yuko courage, ntucike intege mu murimo w'Imana, kandi ndabizi ko ibintu nkubwira ubizi. Ikindi naho twese twagenda, ariko Yesu ndabizi ko muri kumwe. Iyo mama utari kumwe sinari gusanga usa gutya. Rwose umbabarira umurimo w'Imana, ukomeze ukora umurimo, ukomeze ukora umurimo, ntihagire ikiguca intege, kuko Yesu niwe ufite urutonde rw'abakozi. Ndumva ari ryo jambo nakubwira, kandi dusangire. Uyu mubyeyi ndifuza kuza no kumubwira ijambo nje mu izina rye, ariko ntago ndiwe wagutekerejeho. Hanyuma nawe Imana imuha umugisha aho twicaye kuba yarabitekereje. Imana imuha umugisha. Hanyuma by'umwihariko ndagukunda kandi ngewe burya umuntu noneho uri no mu makuba sinzi impamvu ahita nkurura nkumva ndamukunze cyane, nuko mu mubiri wanjye bimeze. Ndagukunda. Hari n'abandi bantu bataraza kugusura, batazaza no kugusura ngo babashe kukugeraho bagukunde. Ntucike intege, ntucogore. Iyaguhaye akazi ntigeze igusiba, kuko ijya guhamagara ntago twari duhari. Ukomeze yaguhaye akazi hari ukuri Imana iba yaratanze akazi tudahari. Hanyuma mbese ndakwinginze, imbaraga zurazifite, ntumbwe ngo ntazo ufite, urazifite, naziboneye. Ugaruka ukora umurimo w'Imana. Imana iguhe umugisha. Ariko mbere yuko muhereza iyo mikoro, Dusangire TV uwagutumye yakubwiye ngo umubwire ngo iki? Yambwiye ngo mubwire ko tumukunda. Yambwiye ngo tumubwire ko tumukunda. Wenda indi message bampaye, urakoze ahubwo yego, bambwiye dusangire, bambwiye ngo tukubwire ko tugukunda, turagukunda. Ariko bampaye n'ubutumwa muri iyi envelope ngo nyigushyikirize. Ukomeze ujye wica ingwagasi y'icyaka, kuko ibigutera icyaka ni byinshi. Ubundi ukomeze ushishe kandi ukomeze ugubwe neza. Yego. Yego. Pastor, iyo wakiye envelope gutya, ndibuka ahantu henshi ujya ukayihereza, ukayitanga, ariko noneho nawe uyu munsi urayakiriye, wumva bimeze biti? Cyangwa biba bintangaje cyane. Shaspriya nyine urabizi Pastor Mutesi buriya yishimye, akunda no kutavuga, kanarira. Iyo akomeje kuvuga ararira. Yego. Hari ukuntu nyine
ya nyine burya simba nzi nyine amagambo nakoresha ariko binkoze ku mutima. Yego. Icyo navuga nuko binkoze ku mutima. Buriya kambabwira ikintu gikomeye, buriya ibi bintu byose duha abantu mu isi ni ibintu dushobora kongera tukabambura cyangwa natwe tukongera tukabisubirana. Ahangaha harimo amafaranga, ntimugire ngo harimo karite postale, Yego. condoléance ni amafaranga. Yego. Ndimo ndanayumva niyo. Yego. Aya mafaranga bayasubirana cyangwa banakora bakongera bakayabona. Ariko ndashaka kubabwira ikintu bampaye badashobora kugarura. Bampaye igihe. Igihe cya mbere barantekereje. Yego. Ko yararaye areba we n'umutware we n'iyi groupe yose barantekereza. Icya mbere mbari ku mutima. Cya kabiri. Igihe cya kabiri bafata umwanya wo gushaka ibyo bagomba kunzanira. Ibi ntabwo umuntu agenda ngo abitoragure mu nzira. Yego. Igihe cya gatatu ni ukubona umuntu ava ku Ruyenzi akaza i Masaka. Iki ni igihe. Yego. Ubundi ibindi byose bampaye babisubirana. Ariko hari ikintu bampaye, impano ikomeye mu isi utazakinisha gutanga ni igihe. Nicyo kitagaruka mu masharire. Inzu wayitanga ukayibona, amafaranga, amamodoka, ibintu byose wabigaruza, ariko igihe ntikigaruka. Niyo mpamvu ngewe mbanza gushimira umuntu igihe cye yampaye. Buriya umuntu gutekerereza mu gihe cy'urukundo kitari cy'urwango, agatekereza urukundo akirirwa arwana n'icyatuma umutima wawe unezerwa. Dusure Mutesi tumubwire ko atari wenyine, tumubwire ngo komera, tumwereke ko tugihari, agira imbaraga zo gusubira muri mwe. Numva nta mbese n'utuntu twinshi baganiriye utanamenya utanumva, urumva bafite uko banyiyumvira. Ni ukuri pe. Icya mbere mbashimiye igihe cyanyu mwampaye. Icya kabiri mbashimiye gukora mu butunzi ko gutanga no kwigomwa ntago ari ugusagura. Ntago ibingi bari ibyasagutse, ibi ni ibyo bigomwa. Yego. Mbashimiye ibyo mwigomwe. Ikindi kandi muhumure kuba Mutesi akeye mu maso akibasha guseka, nuko imbaraga zimpa kubaho gutya ntago zituruka mu bariho cyangwa bapfuye. Ni imbaraga nkura kuhoraho nyiribihe ugena ibihe. Rero nta na rimwe Mutesi njya ngira ubwoba bw'ibihe n'iminsi, kuko ubigena turaziranye kandi ni papa. Yego. So rero niyo mpamvu igihe cyose mporana umucyo, mpora nkomeye, kuko mbikura ku Mana idahindurwa n'ibihe, idapfa, itagira ubwoba, ya yindi irangiza byose, ikanesha byose, izi byose, imenya byose. Iyo niyo nkuraho imbaraga zintera kumera gutya. Kandi ndanayishimira. Abana baherutse kuririmba ngo mu bitonyanga by'imvura y'amacumu, ngo wabihinduyemo imvura y'umugisha. Ngo ndi mu rubanza ingingo zose z'intaba, waramburaniye utabara uwapfaga. Ngo wampagaritse bwuma mu mvururu, mbera umugisha n'abampururiye nabo bararya mbabera umugisha. Ngo na cya cyobo bancukuriraga ugihinduyemo iriba ridudubiza amashyi. Haleluya. Burangiye sinzi kuririmba ahubwo numva indirimbo. Mu bitonyanga by'imvura y'amacumu, imvura y'amacumu wabihinduyemo imvura y'umugisha. Ndi mu rubanza ingingo zose zimpama zikanantaba, ziguhama sinantaba, zigomba no kugutaba. Wowe waramburaniye, haleluya, utabara uwapfaga. Urangije umpagarika bwuma mu mvururu, mbabwuma. Icyakurikiyeho mbera umugisha abari bampururiye, bamwe amacumu, abandi ubuhiri, abandi umuhoro, abandi inkota, napfe, nabambwe, aragatsindwa, ipfu, ibiki, abo bose baje biruka ngo apfagire gute. Ndahindukira mbabera umugisha. Kandi bahuruye
bahuruye ariko mbabera n'umugisha. Noneho ngo na cya cyobo bancukuriraga, oh haleluya, ugihinduye iriba ridudubiza amashimwe. Ngo Jehova we ndaje, iwawe niho nturiza, kwigenga biranze, genga ibyanjye nanjye. Mu bitonyanga by'imvura y'amacumu wabihinduyemo imvura y'umugisha, ndi mu rubanza ingingo zose zintaba, waramburaniye utabaru wapfaga, wamagaritse bwuma mu mvururu, mbere umugisha n'abamururiye, na cya cyobo bancukuriraga ugihinduye miriba ridudubiza amashimwe. Niri ni rimwe mu mashimwe ndashimira uyu muryango uri muri Amerika wantekerejeho. Ni ukuri pe ndabashimiye, simbazi ariko Imana iyo izi Mutesi niyo yaje muri mwebwe, namwe batera kumenya. Kabiri mwangiriye impuhwe n'imbabazi, muhabwa umugisha. Mama Charire, wavuze amagambo meza menshi aryoshye, ariko abantu umuntu ashobora kuza akavuga ngo si we watubwiye ibi, ariko akibagiza ko hari n'ibindi 500 namubwiye. Mu magambo Mutesi yakunze kuvuga, nababwiye ko Pastor Mutesi atari umwere. Umwere ni Kristo muri we, so umukiranutsi ni Kristo muri we. Pastor Mutesi ni umuntu ushobora kugira intege nke kandi ufite n'imbaraga. Pastor Mutesi nababwiye ko ubuzima bwanjye ari abantu tubana, abankurikira, bankunda, ni nko gufata isamaki, igira amahwa ikagira n'imihore. Niba hari umuhore wabonye kuri Mutesi, ukomeze utapfuna, ihwa urijugunye. Ikiza waba warakuye kuri Mutesi ukigumane, ikibi wamubonyeho ugitekure, kuko Mutesi ni umuntu ushobora kugera mu gihe cy'intege nke nawe agacumura. So sosiyete nyarwanda, sosiyete ya diaspora, umuntu wese uhagararanye nanjye muri ibi bihe, Imana imuha umugisha. Kandi umuntu wese wacumuriye muri ibi bihe Mutesi atahamagaye, nawe ambabarire. Hanyuma twibanira amahoro, dukora umurimo w'Imana. Isi itaza ntibyabura kuza, ubizera niwe uzabona ishyano. Kandi muhumure, ndiho kuko Imana inyemereye kubaho. Ndi umuntu waje ku isi kandi uzanava ku isi. Imana yanshyiriye itariki yo kuvuka n'iyo gupfa itangishije inama, ni nayo yari izi ibizamba hagati y'ayo matariki yombi. Naho ubundi Uwiteka mpagaritse bwuma mu mvururu, mbere umugisha bampururiye, gusa icyobo bancukuriye Imana igihinduyemo iriba ridudubiza amashimwe. Ijambo rikavuga ngo ubundi umugombozi abashije kugombora abandi we ntiyigombora, yabagombora iki? Muhumure rero, ndakomeye. Kandi ijambo riravuga ngo Yobu ntiyabyinubiye, yakomeje gushima Uwiteka. Ndashima Imana ku bwa byose. Imana ni umubyeyi utari umugome. Imana ntigira amakosa, ntigira icyaha. Ibyo yakoze nta wayibaza ngo ukoze ibiki, nibyo yabonaga ko byari bikwiriye kwa Mutesi. Iyi ni page, hari igihe umuntu yari gusoma igitabo agera kuri page ibishye, ariko ntayisimbuka, ntagayisimbuka, arayisoma nayo akayirangiza akazabona kujya ku yindi. Iyi page rero mu by'ukuri ntiyari iryoshye, ariko turacyakomeje gusoma n'izindi. Imana ibaha umugisha, ndabashimiye. Kandi Mama Charire, nanjye ndagukunda, uri intwari, uzakomeze ube intwari. Hanyuma message nabwira abantu, buriya muzatsinda ikizamini cy'urukundo. Gutsinda ikizamini cy'urukundo ni ugukunda abantu bagoye kurusha abandi, cyangwa bagowe kurusha abandi, ndetse ukabakundira mu gihe kigoye kurusha ibindi. So rero iki gihe mukoreyemo ibintu ni igihe kitari iki gihe kiryoshye, ni igihe kigoye. Imana ibaha umugisha kubw'iki kizamini cy'urukundo, mubashe gutsinda. Ni ukuri ndabashimiye, kandi ndasabira umuntu wese kugira ngo Imana imuremere abantu nkamwe. Umuntu wese uri mu gahinda, uri mu mubabaro, uri guterwa amacumu, uri gutukwa, uwo muntu
Mana unyumve aho aherereye, umuremere nk'iyi timu ya Dusangire undemeye, nawe ufite za Dusangire nyinshi zo mu ibanga, zigende zigere kuri uwo muntu, abashe kumva anezerewe nk'uko nezerewe, yumve ko atari wenyine. Buriya umuntu, ikintu kibi cya mbere ni ukumva umuntu ari wenyine, kuko umuntu wese aba afite amarangamutima. Nigeze mbabwira ngo igikomere cy'urukundo kivurwa n'urundi rukundo. Buriya hari amagambo Imana itazavuga, bigomba kuyabwirwa n'umuntu kugira ngo wumve igikomere cyawe kiri kugenda gikira. Imana nta na rimwe izaza ngo inkirigite nseka. Hari uburyo ndemye bushobora gukorwaho na mama Sharirene, hari n'ubukorwaho n'Imana. Rero aya magambo meza mama Sharirene ambwira ndayakeneye, kandi hari icyo akora mu buzima bwanjye, mu bw'umuntu w'inyuma, kuko umuntu w'inyuma ni umuntu nyine uri mu mubiri ukeneye abandi bantu bamubwira, kandi n'ubundi na roho nzima itura mu mubiri muzima. So Imana ibaho umugisha abantu mwese, kindi mukomeze kunsengera, murabizi ndi kwivuza ariko ntibikomeye, nta kintu kimwe gikomera mu maso y'Imana. Tuntu twose Uwiteka yaduhinduye uturo dukeya, kandi ndabizi icyobo gikomeje kuba iriba ridudubiza amashimwe. Murakoze cyane, kandi mukomere cyane, dukomeze gukomerana twese. Ubutaha muri Dusangire nanjye muzampamagare njye gusangira n'abandi. Umuntu wamfashije gushingagira neza yampaye message ikomeye cyane. Yarambwiye ngo ibi ngukoreye nibigukora ku mutima, nawe uzagenda ubikorera abandi, kandi uzabikorera nawe ujye umutuma kubikorera abandi. Ni ukuvuga ngo buriya rimwe na rimwe abantu ngirira neza, ndababwira ngo ufate kuri ibi bintu uhereze undi mukene muturanye. Rega mu mashere igikomeye buriya kambabwire, ntabwo igikomeye ari ukubona umukire ufasha abakene. Ibyo ni ibisanzwe, abakire bafasha abakene. Ahubwo ikintu gikomeye kitanasanzwe ni ukubona umukene uri gufasha abandi bakene. Ni ukuvuga ngo icyo ukorewe kigira inyungu nyinshi iyo ugikoreye abandi. Ubutaha muri Dusangire muzampamagare nanjye ngende njye gusangira n'abandi, nibwo nzumva ko ibyo mwankoreye byankozemo akazi, byankozemo umurimo. So Imana ibaho umugisha. Nababwiye ngo iyo nezerewe ndavuga, niyo mbabaye ndavuga, kandi amagambo menshi nyine ntabwo uri bicumuro, reka ndekeraho. Urakoze cyane, reka kandi reka tunasatire umusozo w'iki kiganiro. Nibiba ngombwa bazongera batubone tugaruka. Mama Sharirene we yarize amarira, urebye neza kuri umupira urabona watose kubera amarira. Nta kindi twongera kuvugana nawe, ahubwo reka dusabe Pastor Mutesi n'ubundi dusoza ikiganiro asenga Imana. Reka dusenga Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo, ndacyavuga ko uri umubyeyi uzi kuzuza inshingano ze muri twe, kandi mu bihe byose tunyuramo, yaba ibyiza cyangwa ibibi, dufite amakuru ko bisoza harimo ishimwe ryawe. Uri Imana idatungurwa, uri Imana idatungurwa, ariko uri Imana itungurana. Ndagushimiye ko nta kintu na kimwe kiba ku mwana w'umuntu kigutunguye, nubwo we yatungurwa, ariko nyiribihe we ntabwo ujya utungurwa. Ni wowe wenyine uzi itangiriro ryacu, ni nawe uzi iherezo ryacu, ni wowe uzi imiryamire n'imibyukire n'imyicarire, ni wowe wenyine uzi ibanga ry'ubuzima bwacu, natwe waduhishe. Duciye bugufi cyane kugira ngo icyubahiro cyawe gikomeze kuzamurirwa muri twebwe. Papa, iyi si abantu bababaye mu buryo butandukanye. Ndasengera umusore n'umukobwa, umugore n'umugabo, umusaza, umukecuru, umwana muto bababaye muri izi saha. Ni wowe uzi buto ujya ukandaho umuntu ubabaye hagaseka. Ndasabye kugira ngo baremere ibyishimo, ubaremere abandi bantu nk'uko nanjye wabandemeye, ubasure ubagereho. Haleluya! Uzi uburyo ujya uvugana n'umuntu, uvugana natwe mu rurimi twumva, buri wese umuvugishe mu rurimi yumva. Umuhe gukomera. Uri Imana turira, uri Imana duseka, uri Imana mu byago n'amakuba, uri Imana mu byishimo, uri Imana. Uri Imana itazigera ikurwaho icyubahiro cyayo, nuko hari ibihe byaduhindukiriyeho.
papa komeza gufasha imitima ibabaye muri iyi si kandi ninezerewe uyifashe muri byose. Mpera umugisha aba bantu uyu muryango uri muri Amerika ntazi, ariko wowe urawuzi, uha umugisha, ibikorwa byabo byagure. Aba nibo bantu isi ikeneye, babasha kubiba urukundo. Yesu, isezerano rikomeye twahawe, waratubwiye ngo dukundane nk'uko wadukunze tutabikwiriye ariko uradukunda, dukunda tutari beza ariko uradukunda, dukunda tudakiranuka ariko uradukunda, uremera uradupfira ukomeza kudukunda. Urwo ni rwo rukundo watubwiye gukunda abantu, tudashingiye ko ari beza cyangwa ari babi, ahubwo dushingiye ko hari itegeko twahawe kandi tugomba kurigenderamo ry'urukundo tukaruhindura ubuzima. Uha umugisha umuntu wese ubasha kugera ku muntu ubabaye muri iyi si, kandi Mana nugambirira n'ufite uwo baturanye ubabaye, ufite uwo bavukana ubabaye, umuntu wese uzi umuntu ubabaye, umuha imbaraga zo kugenda mugereho, amubwire ngo humura nturi wenyine, birahagije. Papa, ubampera umugisha, umpera umugisha mama Sharirene na Sharirene n'umushoferi bazanye na Sipiriye, uha umugisha bakurikiye iki kiganiro, uha umugisha mama Sharirene TV na Dusangire TV ndetse na Dusangire, bose ubahereza umugisha. Unyemerere ubwiza bwawe bukomeze kuturasira, imbaraga zawe zikomeze kubana natwe. Ijambo ryawe rirambwira ngo igiti cyose data atateye kigomba kurandurwa mu izina rya Yesu Kristo. Papa, ibiti byose utateye mu buzima bwacu birandurwe n'amaboko yawe. Uca intege ibinyirukankana n'ibinyirukankaho, kubite hasi bimpiga mu izina rya Yesu. Nama zose zibera mu rwisho no mu rwongorerano, amaboko yawe atari magufa zirogoye. Umuriro w'Imana utwike buri kintu cyose kizengurutse ubuzima bw'abantu bakurikiye ino cano mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe nizigaragara, icyubahiro cyawe kigaragare, ururimi rwose rutavuga ruvugishijwe n'Imana rugobwe mu izina rya Yesu. Imbaraga zawe Mwami zigaragare, kandi Uwiteka uzanyemerere kunesha kwawe kuzabe ariko gusoza intambara za buri muntu wese uri muri iyi si mu izina rya Yesu. Uha umugisha aba bantu, ubaha imbaraga bakeneye uzibahe, zaba iza mikoro uzibahe, babashe kugera kuri benshi, kuko nicyo wadutegetse, nicyo wifuza. Urakoze, icyubahiro ni icyawe, komeza gufasha ubuzima bwacu n'ubw'abacu mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen.